reka kaboze tukazike ndi kazurwe ni kazongere kuzuma Chairman yafunza barozi umusubira imbere Apple ikomeze muri izi nzira nziza yatangiye zo gutwara igikombe ku buryo rubanda bavuga bati Rayon Sports ikajya hari ikagaramiti ni twebwe twabana kigenda Apple dutwaye igikombe turaho dusinzira ariko Esprit Apple ni mvuza ko ni zo chipe nizo chipe zikwiye guhangana nkuko Apple ihangana ahubwo se ubushobozi zirabufite ariko zi chipe gutwaye igikombe ntacyo kuburana ntabwo nabandi genyine muri izi studio nitwa Faustinho ndi kumwe na Leonidas muzehe Leonidas ndasaba waramukanya mahoro aturuka kuwiteka meze neza rwose nta kibazo Faustinho meze neza weekend yari sawa cyane weekend yari nziza rwose rasho bimbire neza cyane nkuside ni mutangazaje nawe rwose ndabona gashati yakaguru yagateye pass neza cyane ko kuwa mbere mutangazaje uramutse neza cyane baramutseho Faustinho meze neza weekend yari ryoke sawa ni sawa kuwambaye amagote nkugiye gukora mu ibanki nambaye agakoti rwose nkaba kashya cyangwa saba kora hari abatanga amafaranga ugiye kubara inote eh nawe ni witwara neza ndayaguha nyine none sare cyo bitwaye amafaranga abundi ntiwayatanga hanotse rero ni da umeze neza se nuko umeze ku ruhara ko yarwogwe ameze neza cyane rwose ameze neza ntacyaba weekend rege wayaragenze neza niko weekend wakoreye ibikorwa by'urukundo heruka mwigabaye rero ni da sumenya atakibikora wa mugani ibikorwa by'urukundo gesera niko cyasera byari sawa cyasera rwose ngo bidari mu bica ku butaka bari ze twari ku buryo tuje mu kazi yes twari kumwe n'abareyo bameze neza cyane turabasuza cyane rike ni umutaramu utaza yambwiye ati kwa kabiri ngeze kumanuka ufite umwanya uhagije none ufite atari birangoje kureba Man City na Chelsea ndawufite wuzuye rwose yes rero ni dasi nawe yarari kuri pera ariko yaje kujya bugesera ati mutangazaje Sina na gutangarije ko nakubwiye nakubwiye ko nzagira ubuga ati chipi igomba kwitwaza ibikoresho ibikoresho byose ariko abareyo mwarokirise umuntu umondo kiritasaje yindi ku isoko uru rukwavu rwi Lyon Sport icyo kintu ntacyo yiye fishije mwaruriye wararindagiye urukwavu rwifishije Lyon Sport wigenza agenza umuntu reka aho ibikombe biri akaza aho mutangazaje ashakira insinzi ni mu nzira idateganye naho reyishakira eh reka mbyite gutyo Komite ya Rayon Sports uburyo ishaka minsinzi ukavuga ko se iyo mitekerereze nkuside nagira yorere ukavuga ko yaba yaramwiyambishije se akaba yayiyamba na natinya nanjye nabonaga uburyo yiri hafi ahihibikana uburyo ayihanga yasohokaga buri munota nasagwinyuza rero ni dasi uburyo yari ayihangayikiye nasagwinyuza rero ni dasi wavugaga ngo umupira Namubwiye mu insinzi ishakirwa ahabi naheze ariko ikabone niko Faustinho kandi sina nshinga gushakira Rayon Sports insinzi uyu muntu yarahangaye nagomba kujya kurebera Rayon Sports zagiye ewa nuburyo yavugaga tabareyo ndi kumwe nawe ndashaka kukubwira amafaranga yanjye nyuma ya match ndashaka kukubwira Dr Norbert Dr kandi yagiye muri Canada yarahari yaraje hanyuma cyangwa se bya nkabwira bo muri 4G yego cyangwa se matica akabiringaniza yamaye 5000 ndabaka mushaka kenda kubururu numwe mwambika iki kigabo mubaze se nguri dosire rwose yashatse kuyamuha mutanga zajya arabambara avuga ati Eric na dosire na matiki bakoze inama ariko mutanga za nkuko Patrick yafashe icyemezo wakoza gashya gusiba match ya Apple iribu Apple atwaye igikombe cyo champion reka nkubire Apple atwaye igikombe cyati nkuko Patrick yafashe icyemezo agakubitama agapira akenda kagakara nakeru yego uwitwa se uyu yitwa ndi yitwa ndi yitwa ni mwoka byaramwe yo naho ni umuntu wavuye muri aha yitwa murumuna wa gacinya yitwa Regis akafata icyemezo kigahitse cyo kwambara agapira kagakara nakeru yarambaraga karuru nakeru ariko buri Regis Apple iramukunda kuko abareyo hari icyo bajya bavuga ngo dukunda rero nayo ikadukunda burya abareyo bajya bavuga bati barayikunda nayo ikabakunda oya ariko buriya nawe iramukunda reka erega ibintu ntabwo none se yagiye bitamukunda tuzambaza niba imukunda itamukunda oya ushobora ikipe ushobora kuyikunda itamukunda kuyoma itamukunda ese mutangaza ryo urumva iramukunda umuse rusakana n'iyo giye bikanga kujya kisubira ariko sindarangiza ariko nawe uri mu mutomeza na umwanya urabufite uhagije ni mushaka kenda kakaruru na keru ndi wowe ubururu bwiza ariko bwiza bwa bundi bupika niba ariko nabyite niko bavuga bupika ku buryo deni tuzajya tumubona tukabona tudi uyu numureyo koko mwenyewe cyangwa tuzayimwambikira hanga suko njyanye mu ikipe nemera none se kuyihangayikira narababwiye ngo ukayindamuka
turafatanya mu byo n'ibyo mujya mudushaka nzizi dushaka intsinzi wowe nani kwe na bose urabizi neza Karaveri mubatiza umuntu mwindi kumubatiza se ngewe nabuzi yonja mwindi kumundindagire ni umunyabwenge yararebye asanga ikipe ya Perita mushaka Frosty ndashaka kuzagwamagara witwa Migambi na Gatare niyo bigeze kumurahiza abyuka mu gitondo abwiye ati mwafatiye ibyo bireke mutangazaji ariko ndakubona umeze neza wari wishimye ariko waryohewe n'insinzi yari yishimye insinzi yari ngo yaramuryoheye cyane mutangazaji cyajyagamo nkabona azamuye abantu ubwo ubwo cyajyagamo nyine 30 akabara yabaza dosire na shire bakoze urutonde rw'abanyamakuru bari bari hariya none se ndiye wari warije nyimikunda mbira numva aba nabo FM Kayiranga yari ahari nibisanzwe nayi nagiye ufana bugesera abandi sugira ngo ni bari bakeneye iyo mpamvu bakoze urutonde mutangazaje mutangazaje niwe bashyize kuri liste yo hejuru umutware kirihahira karenzi narari karenzi ariko ni umunyabugesera Elisabeth ntiyarahari abo ni abanyabugesera bara Elisabeth ni umunyabugesera za wahi hagurira yo tingoma yawe na yetu ariko karenzi ni umunyabugesera yo nyine Elisabeth we komeza urutonda ritimana ritimana ni umunyabugesera Romari yarahatuye wasiri no more wasiri nuko singize musinde nariko niwe watangaje abantu we yareka ni guteza yabona nimyagiye gufana bugesera turwana n'ikipe yacu tamanuka ubu nibyo nkubwira ubu mutangazaje Nkusi Denis ni regisi wa Aperi ubu Nkusi Denis nawe ni Nkusi wa Reyo baranshutse bamwesha cyane Reyo bakwemera kwakira mutangazaje baramwemera baranuka oya nibaze batubwire reka nibanyemera uyu mukirise tumushya utanabayobye rwose uyu mukirise tuje mu ideni ryanyu mushya muramaka yewe nanagiye ngiye ufana bugesera na me rwose ngira kacya ariko kacya ikari kankoze warabizi abaperi bose barambazaga bati se ko tukuzi ugendana na Deni kandi tukaba Deni tuzi ko ari uwacu ukaba uri wenyine bimeze bikombe cyari cyaragiye nini kwa korabwo nyine ngo yagiye nyine Leonida niwe uherutse kumbwira uti umuvandimwe wanjye cyangwa niwe yaba ari umubyeyi wanjye akaba igisambo namwamagana hari umuvandimwe wankuside n'umbwiye uti amagana icyo gisambo ntacyo dushaka muri Rayon Sports ati nibugesera ugashobora kuba hari ibyo yari yagiyemo twamenya ati ntawe dushaka rwose bya bindi wavuze uti niyo mwamuvukana wakwamagana subyumva Mesa kamwe rero mutangaza ariko ushatse wayoboka umurimo wa magana yobo mwamujyana none se nge nkurikije ukuntu avuga ati Aperi wa magana wase niba ntaki kumeze ubundi wanayiza Yes twagutura mutse neza ariko nizere ko nabantu babona mutse neza cyane mbonera kuramutsa Floriani ni umwaperi rwose wari wizihiwe cyane ubwo igikombe cyatwarwaga abantu baravuze bati se Floriani ngwino tujye mu marangi ati se Ngewe iki gikombe natwaye nicyo kunyweramo igikombe ariko nashimiye abafana ba Peri baranyumvise ko ku gatandatu nta numwe wiceye marangi bose barigendeye kandi aho utaruhari noya twafite aho twahuriye ku kicaro urabashimira utaranagezaho aho twahuriye ku kicaro ndamutse Domian ramutse abari yo bagenzi bawe waragiye Domian ikomera ndabazi wakaso nawe yaravuze ati yari yabukereye mubaraka nawe yabiringanije ariko rukaka akaba super na Thompson bari bigabanyije iriya stade hose batangatanze abafana bagenda babakubita ibifanisho bavuga bati wikwinjira imbokoboko fata igifanisho cha ugende wigaragaze iri bibendera uruzamure rya Peri bibakamatirize ndavuga vuvuzira ukavuze ku buryo byari ibintu bigaragara nubwo ari bake nubwo bari bake kuko nge nemeza ko bari bake bariya bari bake bariya bose baraherukaga aya baruzuye kandi oya nta stade se ari yusuye ariko ugereranyije ntako batari bagize ariko umuteguro wenda turaza kubigarukwa wa mugani nitumara kwinjiramo umukino neza ariko byari biteguye neza byari binogeje pe byari bimeze neza cyane ashiri rugangura rwose nawe ati mutangazaje turamwamaganye rwose ariko mwakwakira nta Nkusi Denis muri mureyo rwose ndamutse nambaye jezi ya Rayon Sports niyo nababamaye ibyo bya bwinshi mucuti mwanyu nabyuka nkiyahura mucuti wanjye umwe yari umusilamu ariko ngo akaba fatana atengeye no kuzashinga kabari undi musilamu mwiza arambwira ati tuzahita tukwirukana mu idini yego Mwe muzera n'atse unyirukana mu idini ni ryaso ni ryanyuko
Yes. Uyu mutangazaje. Ariko se mutangazare reka nkubaze. Muramwirukana muri Rayon ni yanyu ni. Rayon Sport igukabukiye umurimo ntabwo wabemera. Sha. Kandi ya umukabukiye ngo oya bishobora kuba byaribiraka wende. Uretse n'uko. Ariko nabonye nanjye uburyo yahibekanaga muri weekend kuva mu kiganiro amababa yayashyize hejuru. Twari twateze n'abariyo barandya. Mutangaza biriya bintu ntibibaho. Match irarangira. Ati haraho njyanye n'abareyo. Niba waravuganye. Oya niba waramaze kwigaragaza kuri umwapiri. Ngenda wari warabitubwiye mu binsi yo hambere. Ukaba waragiye Bugesera. Noneze kugira Bugesera ni icyaha. Ukugeza ubu ngubu nge nshatse natanga ya igi si inshuti yanjye meya si inshuti yanjye dinyo si inshuti yanjye ari inshuti yanjye ariko mutangazaje ashaka ngo twaje gusangira n'icyo nameye kuba atari umureyo none se ngewe rukaka ko ibyo byawe na rukaka ni byawe wari uri mu kazi no mwape nanjye nagiye mu kazi kanje ko kureba Bugesera nibi kubita umwanzi amwanzi ke icyariyo kijyamo rwako nuko na video nagufashe ibyareyo bijyamo wishima rwose oya cyanagiye marampamagara te watubonye sha nagiye ubutumwazi nje nambutse nagiye ubuje nibereye mu nzovu cyagiye nibereye mu nzovu foste mikoreka amasana muhamagara cyagiye bakubatse reka rero duhikaza badukuri ayoboke yoboka ahantu akutunze umaze kuhapina yuma kureba nibyo ngukira wa kabire jo nzana kwa magana igihe apel yakwicishiriza inyota reka re yikumarisha ifite n'uruganda bimuza n'uruganda uruganda bana guhana umuntu bana guhana umurimo w'umusogongeza ugasimbura mugoye yese hadi barero reka dikaza abantu rwambibi Abdul Bastam ati morning Faustino mutubwira ya murera Hakizimana Emmanuel ati hero mu yaduhe muri Rayon Sport mbakurikiye ndirukomo byiringiro Start morning Foster wonde tsena Denis nabemera cyane mume avugwa muri Murera United Madrid n'abakinnyi izo kipe zishaka niyo mwungererika ati tubahaye ikaze n'umu ndakibaza ibiganiro mwavuze leo yagiranye na Bugesera bika nshanga ati na waperi yesu wunda abantu nibaganira bikananirana urajya kuvuga ngo ibiganiro ntibyabaho bikananirana icyo ni igitangaza yego Hakizimana Emmanuel atumarize leo nidasi ibikorwa by'urukundo azaza kukamonyi kweri mu murenge wa gacura bwenge abikore twahirwa Gilbert ati mwaramutse neza ati Deni karibu muri reyo uve hiryiriya ntazi Emmanuel Karenzi ati na ucirira shyira utudomo ishaje bivuge neza ikuze na kishaje oya ntatungo yakizemo ahubwo ahitungo ya hiryo zina ryiryo tungwatsiza utudomo ati urashaje se Celeste zabaye ati ndabemera cyane nanjye ndahabaye hanyuma byiringiro Gustave ati hoya rwose Denis yigumire mu rapera ati wapi wapi ati yigumire wanje ati hanyuma twahirwa Gilbert ati ntawe dukeneye apu ati genda yangane rwose nibyo mutabazi Cyprien ati sha mutangazaje muri reyo ni nko kubona naryo aritungwa avuze ryajya mu musigiti nibyo rwose Jean-Marie Vianney yes nibyo rero no banyamaganyirega abenshi nabamagana ubiba bakuzi baranzikiye horeri baza yuko we muntu asazanye n'ikintu ngo arajya guhuzagurika ajya mu kindi bira ni ubintu by'ubuga abantu babikora bose ngembaga yakirikanye urabizi ko ndasi cyo kigenda twagiye tugikoraho kitemera abantu kujya kwiba ndi makipe ndere kipe je nanjye ndi kumwe nawe yanda yawe kwibamayira twiyamaga twatebyaga nta babyita kwiyoberanya oya riri mbanda twiyamayira ikugere na mambi kabo mugaragu windo kagenda wanduranya yaranya urasanga komera ngo abandi wamagana uburambira ngo Regis tuye mama niko mutangaza reka ture kumukotinga umuvandimwe we oya nta mukotinga sari cyo yavuze umuvandimwe ariko we yari declaraye ntagwa bihisha nkawe ngo ajye kubiba umuvandimwe we asubiye muri reyo ntibajana ubu muvandimwe wasubiye muri reyo ntibajana oya ntagwa bari ba sha ugarutse baro ndajya bari ariko bari wowe ntubasa ndakurahiye ntago bakwakira uze mukasa niyakiriwe na oya bya peri byo nibindi bindi ubundi se ntiya waya bya peri byo byibure yarakiriwe se ubundi yari yavugiye he n'ubundi yarari muri ape yarari muri ape reka kiyovu yo barayibindikiranya bakayi yabayi
ubuze pasteur ntago bamwemera kugaruka ubundi urabona Faustinho nko muri ibyo amakipe yacu cyangwa se mu byo bita intasi intasi bashobora kwikoherezaho Faustinho ikazi kagukabukira ibihumbi 500 kavuga ati oh dore inshuti yange sha ikajya igusengerera buri munsi ntugira inyota ikagikukamakoko ikakikudiba na bya bindi bya nabyo bakabigushakira bya babandi babakira urugendo byo bashakira abakira urugendo yego bakabigukabukira ukavuga ati yajya iyi ni inshuti yange tampemukira ariko ikagiyora makuri yajyana ishaka kuyajyana ikazakusiga warasenzegirutse yari yigende uvuga ngo ni inshuti yange kisubirira iwabo sha niko nasi ubundi ko onde ari nasi ari nasi nasi ya Israeli bita Eli Cohen yagiye gutyo ajya muri Siriya aza nk'umukira arabaga ati ndu umwana wari warakiriye mu bihugu by'Uburayi azana ibifaranga aragaje azengera abaministri ewana banamukabukira umwanya mu buyobozi bw'igihugu cya Siriya kumba ari umunya Israeli yarangije amakuru yose akajya sunika kugera ku birindiro byabo bya gisirikare Israeli irabishwanyaguza ariko nawe baramucakira baramwishe rwose harundi nawe wibaga bitoki muri uriya murenge wa gacira bwenge hariya kuri ya muntu ambwira ngo nzajye gukora ibikorwa by'urukundo yamara kubyiba ibyo bitoki akabigurisha akazana amafaranga agakusanya babandi yibye mu ntoki zabo akabasengerera bakajya bazimwe eh batare uyu ni umugabo sha uyu ni umugabo ariko bamara gusinda nawe akababwira mucyayenge batasesengura ati yaba mwarimu muzi cyo mbatekereza eh akabasindisha kabiba mu gitondo ndazindukira mu ntoki zanyu nongere Mbasengere kandi aha bwo rero nibyo rero twebwe murumva ko duhari hanyuma turamukanye na Gorilla Games Leonida biramutse rwose bimeze neza abantu nizere ko iyi weekend babonye amafaranga ku makipe atandukanye bagiye bategaho ku mikino itandukanye rwose tunasuza abantu bo muri Gorilla Games bamwakoze umwihariko Valeri rwose aramutse anantera akama mbwira ati bimeze bite ariko iyi jackpot yange nari napanze ko numva ntabwo byaringaniye nyamara byararinganiye naje nyisubire mu rwose uzitera akajisho cyangwa se akabona yishuze neza nibyo ukubwira wa mugani y'utubwi aha bwo rero Gorilla Games abantu bakomeza bagerageza amahirwe yaratsinze dore tumonde yaranganyije tunakosora ngaho ariko numva nene navuze ko yebinganya yari yabivuze bwo navuze nti barya kwinywera ziranganya ariko zasinze ariko zombi ziranganya Valence na Real Betis yaravuze ko Valence itsinda turebere Valence nene navuze ko itsinda Sheffield na Burnley wari wazinganyishije kandi Burnley yatsinze igice cyane ubwo rero jackpot yawe yagiye ubwo ntabwo bikino zikera ariko harundi wariye nyine ntabwo none dasi bishaka kuba byanze abandi bakarya Vare tuzamwakira ariko hari n'abandi batega mu buryo bwa bet birya ntabwo ari jackpot biriho yonyine aho nk'umukino wa Barcelona na Real Madrid ukavuga uti iranobana irayinoba uti kandi barinjizanya ubwo ni uburyo bwinshi bwo gutegaho ariko amacha ari yarwanga n'ibintu byose byo kuba wa muntu yarya ya eh ubwo rero cyangwa se mukemezanya yari ifite kwinjizanya sibyo ariyo yes yari ifite no gutsinda kwa Real yego ubwo byose byari ubwo ni uburyo bwa nyemeza aho kubira ni bitego byinshi kubibara iyo uvuga ati irarenga ibitego ibi nibi nabo byari birimo ukabwira umuntu ukamuha amafaranga na nanyu ukamuha amafaranga ugashyiraho amafaranga ku mukino ukavuga uti Real Madrid yatsinda Barcelona undi ati nawe Barcelona yatsinda Real Madrid amafaranga mushyizeho yose utsinze akaba ari we yajyana kandi mushyiraho amafaranga angana aha rero ni Gorilla Games wayishatu akadomo play Gorilla Games akadomo rwa utege n'ubundi mikino bigikomeza ibigikomeza neza cyane hanyuma murimo na Coca-Cola abantu barishimye kabisa bahareba imikino itandukanye irimo umukino wa Chelsea ndetse na Manchester City muri Real Madrid niyo Barcelona abantu baryohewe kuko icyo kurya kibari munange cyo kunywa kiba gihari neza cyane amoko yose waba ushaka ibyo kunywa bidasembuye ibisembuye amaji menshi cyane ibyo kurya inteko nyinshi cyane zirahari kabisa hariya n'abantu bajyanye abana babo ariko kubikinisha hariya gukina muri weekend kabisa bakaruhuka mu mutwe byari byiza cyane murimo na Coca-Cola cafe ubwo rero nawe niho hantu ho kujya ukaruhuka ugafatira aya mafunguro y'amanywa abakorere hariya mu mujyi mwese nta handi ukwiye gutekereza atari muri Monaco cafe nizere ko rero mwagiye mumererwa neza ni hariya mu nyubako ya Tedemir ukinjiraho bagusakira uhita urebesha amaso yawe imbere aho ubona rwose aho muteganye tuduru wawe uhite winjiramo ni muri Monaco cafe uraba wahageze neza cyane muri rusange ubwo rero nibyo ngibyo dusuhuza abo turamukanye ariko abareyo benshi bat
bake mutanga azajya aramenya aramenya aramenye nagendere kure ntawo dushaka rwose muri Rayon Sport nabandi rero mwese turamukanye bwo twabahaye ikaze umbeshira witwa byose online ngo niteje ngo akaguruka ari gacitse ndarenga ariko se kuragira ngo abaperuze kubabikira mu babiro tubarangira bama video turaje tubisohore tubyoroheze tubyoroheze nabaperi no kwacu yamana narababaye icyahita kinanira ndanyimena wakoze udushya kureba match uri kunywa icyaya n'ubundi abantu bose bagutsinzwa abayigiza ni igitego cya mbere kijyamo yes ariko wa mugani na urya hose unywa icyaya cya Bugesera Bugesera kandi yari yantumiye ukanywa inzoga za Reyo n'inyama za Reyo yes hanyuma rero nibyo ngibyo reka dutangirire gato mu yindi mikino turebe uko byari bimeze imikino ireze tukabanza champion tukaza kwishyira mu ariko wa mugani twegera mu champion nibyo niko biringanije urabyumvute abantu reka tubafatiye tubafata kikare oya twagishye twagiye mutangazajya byanzuye neza aho nange icyo ndagitoye duhere kuri championnat cy'icyo cya mbere by'umwihariko reka duhere ku gikombe cya peri duhere ku gikombe cya peri aperi yari ifite umukino twayigarutseho twayigarutseho ari gishyatse twanumvise yes aperi yari kumwe n'ikipe ya Kiyovu Sport Leonida ni umukino wakurikiye urahera ku bwitabire uravuga uti nari mpabaye ye utse stade yaruzuye yose ariko aperi yari maze iminsi ntabafana bayo byo kuzura byagorana ariko bijyanye wende na mobilisation bari bakoze n'uburyo cy'umukino wari uteguye nkuko twabigarutseho no mukino bigaragara ko ku ruhande rw'ikipe ya aperi bari biteguye nageze kuri stade nka saa 9 rwose zuzuye ubona hari abantu bakiri hanze ya stade winjiye muri stade ukabona haracyaburamo imyanya ariko baje kubinjiza umve niba baratanze amafaranga niba barinjije hururuhururu baje kubona tubona abantu bari yoye ibyabaye nk'ibyabaye Bugesera Bugesera nayo kwishyuza amafaranga menshi byarangiye abafana binjirije ubuntu ubwo rero sinzi ubwo niba ko ariko mu bigaragara umukino wo wari uteguye ubufanisho batuzanye utudrapo batuzanye ndetse bagezeho bazana n'igitambaro kinini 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 sinzi niba mwarakibonye kera barabigira kinini cyane bose bavuga bati igikombe tukiraje kiraje Hari gutarabavaho nubwo muri diskuru y'umuyobozi n'umutoza yego zo ngizo ziri officiel ntabwo babura gushima abafana ariko nge ndabagaya muri campaign yo gutwara igikombe cya Peri ntabwo mwagaragaye cyane na Thierry Froge zimwe muri match yabaze yavuze ati nababonye kuri match ya Rayo mbabona n'uyu muzenda nababonye no turagitangira narababonaga ariko ahandi rwose nina bani baratubirije nyine ariko nizere ko ariko n'ukeretse ubagaye imyaka yose kuko ahubwo noneho mukuru kuko igikombe nimbe n'ibyubu ngubu ugeranyije n'ibyo mwakushize kuko nabyibuka ku mukino twari igikombe bakabura ku mukino bakina na gorira umwakushize gute se niba ari uko ari igikombe bona bavuga bati kisi cyacu n'iki ngiki cyo iki cyo bakaba bakibara bavuga bati turagihataniye kandi turaberetse rwose oya jewe ariko icyo mwakushize bakina na Deni nta bantu bari bahari Deni nta n'ibihumbi bibiri byari biri muri stade amfariya kwa sababu abantu twatuye kuri stade n'umubyibuka twakibyiniye badahari twakibyenera hehe kibyina ko namwe mwese mwagiye muvuga mutari kisi cyacu uburyo cyamvuriye nawe ugasanga rimwe na rimwe biragoranye ariko nibuze uyu mwaka oya genda bagaya ntabwo bakunze ba Peri mbashima muri iyi sezo tukwa ngo ikipe uko itwara ibikombe uko tunavuga tuti uyu mwaka Peri yabaye imfura Peri ntabwo abafana abasifuzi bayibaye hafi na cya Peri twabimvise mu bintu by'umwanda ntabyo ari bihara Peri ari meza neza mu kibuga abakunzi bayo bakabaye baritabiriye match zayo zose nkuko n'ubuyobozi ibintu byari babishyize ku murongo ariko ntabwo bari bishimiye umutoza Froge cyo nacyo ntabwo umuntu yakire ariko se mbaga ya hari impamvu nabyo ariko iyo mpamvu yawe nayo ntifatika ni yabo jewe ndimo ndatanga amakuru iyo mpamvu yabo se muri analyse impamvu abafana ba Peri batitabiriye ntabwo bari bishimiye umutoza Froge ariko se uwo mutoza wabahaye igikombe ubwo batishimiye Froge abafite abatoza bageza bakabira bagatata bakana bagatana bagatandatu bakarenga 8 9 10 11 ariko abo icyo gihe banarutaga abatoza babo babagenza gute abo icyo gihe bari muri yo match barutaga nabari mutangaza Rwese ibikoresho bari wonje madama fati yo screenshot yim oya bari benshi cyane rwose ibyigaragaza hehe se byigaragaza inyamirambo baje kufata bari rero ni davuga impamvu batanga yuko uyu mwaka bataje kubera Froge urayemera ntayo ntiyemerwa ubwo mbere yuko twinjira mu mukino
abafana bo ubusanzwe bataza APR igomba kugitwara cyangwa nta nuruhare runini bafite mu nabyo birana kwayo cyangwa se nta nuruhare ruba bagize mu kugishaka wenda hari reka turi ariko rero twijya muri ariko mwaretse twishimira tujye twishimana nabishimye ubu nguragira ngo tubabaze oya nta ariko twebwe ntabwo none se twe turabafana oya ntabwo turabafana tuvuga ibigaragara byakabaye byiza tubabona bashyigikira ikipe ariko se ryari wababonye bayishyigikira muri iyi myaka iheruka ariko se tubikwereka nubwo tubigaye none se Leonida tuvugisha ukuri ntabwo abakunzi ba APR batangiye sezo bayishyigikiye kuva ku myitozo kugera kuri matches za mbere matches za super coupe na Rayon Sport umukino umwe w'agahararo na matches za championnat babaga bahari za mbere ntabwo ni umukino umwe w'agahararo bakinye na Marine ahubwo uvuga ngo bishobora kuba byararangijwe na Pyramide noneze kuri matches za super coupe na bari bahari utishimira umutoza Zerif ya Rayon Sport na APR byo nibisanzwe n'abamukura n'aba Rayon n'abatenseri n'abakibaraza n'abatagira amakipe n'abakobwa bashaka kwigaragaza neza imbere y'abasore n'abagabo nabo baba babukeri nta muntu ubutaje icyo gihe rwose kuberako none da APR bigaragara ko abafana bayo irifuza ko bayiba hafi ntekere iyi komite ari byo yahinduye mu myaka ya kera ari komite mu myaka ya kera APR abafana babonaga ko ntacyo bamaze rwose nta nubwishaka no kuba biyiba hafi ariko urebye uburyo ibaguririzo vuvuzera uburyo bakorera ibiki ishaka kuzana udushya mu mifanire iya chairman oya ntago ari komite ntago ari komite ya APR yaguze turiya tumatirize ahubwo hari ikintu twaguzwe nandi twaguzwe na bafana bafite udufaranga tayahi bandi ndese bakabanki oya baraharire abahize barabafite udufaranga shari ntago ariko bose ba sawa eh urumva ahubwo igihe cyo navuga nanone APR yagiye ntigeze ivugurura mu bijyanye na fan club zayo nayo yagiye igirama intege nkigira abasaza nibyo twasezenguraga ku munsi wejo rimwe na rimwe batagira na creativity nacyo tujye tuki bakumva ko gufana APR ari ukuvuga kwifana gusa bihagije wenda wanaza ku kibuga wakoza agashya ariko bakumva nta tundi tuntu wanaza ku kibuga uje gushicara ibaze nka bafana ba APR cyane ntabwo bari bazaga gaciro ko kuba wabafotora ariko ubu bari yorganize babonye ikintu Rayon Sport urenzaho yayifashaga yifotora amafoto igihumbi buryo yisohora ubu ngubu bari kubikoresha nabo ukabona ko ari ibintu biri smart ntabwo bumva hari ikintu imivugururire muri mu fan club yabo bagize nabyo gishobora kuba kizagira icyo gihindura bijyanye no kumva ikigezweho no kugira creativity mu mifanire ntekereza ko ibi nabyo wenda bizafasha mu kugira icyo bihindura mu mifanire y'abafana oya gena navuga ko APR nyirizina sorry yagerageje ikintu cyo oya ntacyo bantwara APR ni ikipe nziza yagerageje APR uyu mwaka by'umwihariko shimira chairman bagerageje reka mbyite kuyegereza abaturage cyangwa se barashaka kuyegera n'abaturage reka mbyite ngo bond umubano wayo n'abayikunda uri hafi duhere kuri icyo kintu cya social media icyumuna ko ari ikintu bakosoye uburyo bw'amavideo uburyo bwo gutanga amakuru nubwo wenda bidahagije uburyo bw'ugabanya kunyomoza cyane uburyo APR ishobora no gusesengurwa nayo bigenda n'ibitagenda ikaba yabyakira ibyo biri mu byo shima chairman wayo yaranabivuze worohereje abakunzi bayo kuba babona amakuru turabashimira ko mutubwira ibitagenda neza burya iyo turi nyometsemo nawe nubwo ba Deni hari igihe batabyishimira n'abandi bafana nka we ariko chairman we araryumva akavuga ati nyamara iri jambo banyometse bambwira ko hari ibintu bitagenda neza niryo reka ndikusoye natwe tugiye gushaka aho bitagenda kuko nkanalize critique abantu bamukozeho nyuma yo kuvuga data ndetse ni bya Rayon Sport yaravuze ati wa mugani natwe tugiye kureba ko bataza wa mugani yagenze bite nkavuga ni APR yagerageje icyo kintu cyo kwegereza ikipe yabo ku buryo abafana batazongera kuvuga ngo ntituyibone n'imyitozo irafungurwa turi APR y'umwaka ushize nta muntu warebaga imyitozo yayo byari bibujijwe so hari ikintu icyo yakuyeho ubwo no kuregana kwa buri kanya kwa matiku ya buri kanya abanyamakuru bavuze ibihumbi barimo baratakanwa na APR basubizanya n'ubu bararegana ariko ntacyo bigera ariko ntibikomeye cyane birageraho abajya kuregana ngo ariko bigera yose bikaba babiha umugisha wageze ngo buriya wibwiye ko umuntu acuruza telefone nabandi abo bagenzi bacu nyine bari aho ngaho baba bashaka gukoma amashyi bajya guhakirizwa niba ariko nabyita ariko igihari ni kimwe ngewe nemera hari impinduka zihari hari flexibility muri APR hari kuyegereza abo baturage bavugaga hasigayemo akantu kamwe ko guhoza amazi kuri ya match nyine hari ako guhozaho ariko nanone no guhindura image ya APR ku
kubaturanye bayo no kubaturanye bayo nkabahe kumva ko hari ikintu Chairman yavuze nacyo nge ntemeranya nayo kumva ko apera ari igomba ngo uraza kucyumva nko muri interview no kuvuga ngo igikombe ni cyayo mu bibi na bwiza ndeze igikombe se rwakubwiye ko giharanira haba mu bintu mubwiza oya kiraharanirwa kandi ibyo giharanira mu bwiza nabikubwiye isho ni igikombe giharanirwa mu bwiza deni nabona cyavuga chairman yigeje akoresha ijambo ngo mu bintu no mu bwiza oya uraza kuvyumva muri interview ntabwo yavuze mu bintu no mu bwiza atari ko twebwe tuba Ya dusobanura neza ntabwo byumvikana apere ngo gutsi se umve se abiringanije kizeho yone divyo nta oya no kuvuga ngo ubo ngo gutsindwa ntibishoboka none se siyo esprit buri muntu yakaba yagira oya gutsindwa ntabwo bigomba kuba mu rapere nyine oya ari Rayon Sport niko yakabaye imeze na ya buri kintu yakabaye ifuzo ariko none se ari kimemera gutsindwa yakabaye biba mu byifuzo ndivuza gute ariko byagera mu bikorwa ukabyakira rimwe na rimwe mu gihe byabaye ngo akore imyinshi ikirango cy'aperi ni ntsinzi n'umurava oya nta nta muntu ibyo biri kumwe nanjye ibyo birango ahubwo na Rayon Sport ibyo byibirango kiyovu zakabaye zumva ko bashaka ibyo byibirango tujya muri Rayon Sport turayishimira ko ibyo byibirango ibyo byibirango simbihakana nta wifuza gutsindwa ko ariko igihe watsinzwe uyishaka kwiba insinzi y'uwa gutsinda nanditse igiba yahindurise kandi bataratsinzwe muri iseso ya bikombe by'ubushize y'ubushize se bibe ahinduye insinzi ninde wabibye ubwira ngo baramwibye gutya na gutya yabatsinze bitatu bakaza bakaza no musubiza gateza penalty mutangaza jewe mu myumvire agateza penalty shot muri we tubwire oya Leonida ibyo birivinga jewe inzira zose zishoboka watwaramo igikombe nacyo nziza ariko mujye muvuga inzira nziza cyari imbizishije apere haraho yahanije mujye muvuga inzira harawa yihaniye uyu mwaka ikipe ya apere ubwitubwire ni imyaka harawa yihaniye none se kumuzi muraje abatanya kwabivuga ngo mujye mpora nsubira mu bintu bimwe oya nawe ikibazo cyawe bihanwa mu bamwe mu bakozi bayo abakozi bayo se babashije babashije kugira imitsinda reka dufocusinge kuri uyu mwaka uyu mwaka yego uyu mwaka niwe turi kuvugaho kuri ape itwaye igikombe mu buryo bwiza andi makipe arindagira asinziriye iki gikombe rwose nange chairman ndakigutuye uzakomeze muri uyu mujyo ibikombe bijye bitwarwa gutya mu gihatanire mukebura abakinyi banyu bakinisha imbaraga nyinshi hirindwe ibyo kujya mu basifuzi nkuko mwabikoze uyu mwaka nyine mukirinda ko bajya mu basifuzi mwirinde inzira za ba Denis baba bakangurira byo kucaka ngo abaruzi abaruzi mwirinde ibyo kujya imbere kwa fanuga abaruzi mubyirinde wambije wajye imbere afanuga abaruzi yaramanganwe ibyo byose byarama ndafunza abaruzi wagira nyuma reka kaboze tukazike ndikazurwe nikazongere kuzuma yafunza abaruzi umusubira imbere aperi komeze muri izi nzira nziza yatangiye zo gutwara igikombe ku buryo rubanda bavuga bati Rayon Sport ikajya hari ikagaramiti nitwebwe twabana kigenda aperi dutwaye igikombe turaho dusinzira ariko esprit aperi esprit aperi nifuza ko nizo chipe Nizo chipe zikwiye guhangana nkuko aperi hangana ahubwo se ubushobozi zirabufite ariko z'ikipe gutwaye igikombe ntacyo kuburana burya wanayibwira rwose mwanahuruka avuga uti rwose ugaragaje felicitation ariko iki gutwaye harimo za ariko Leonida turemera ko uyu mwaka pe nta chipe yibye nta bintu bibi twumva ngo yagiyemo uyu mwaka ni igikombe umuntu yanavuga ati felicitation abanyamabi yabigije hirya abanyamabi yarabanje bigiza hirya nabo ni bande ubwo ni nyine nabakoraga ibitari mu murongo mwiza urumva utarigiriye muri uri umutarigiriye muri Rayon Sport wigeze umbonayo aya mutangazaje nta mabi uje zanshinja n'ibyaha ariko uzareka narwa gushinja APR none ugere ushinje Deni rero ni ditsinda ubwo rero twabanje bigizayo mujya muri za Rayon abandi nabafunga nyine nkuko wabivugaga ubu iri gukora mu buryo bunyuze mu mucyo aha itsinda Kiyovu rero nicyo twari duhereye itsinda Kiyovu ariko mu mukino nanone wari ubishye ni nk'ibyo byose wari ubishye ni nk'ibyo byose se gute wari ubishye nabwo bisobanuye neza wari ubishye nyine mu buryo bw'imikinire ntabwo ari
ntagari ya ya peri na kiyovu ko kuvuga uti ngiye kureba nk'amakipe akomeye bya bintu bavuga tuzifite abakinyi bagiye bakomakoma ariko ari umukino bihi senze niba byaratewe n'abatoza icyo se ubwo ntushobora guhita uwumva abafana ba peri batashimye umutoza Thierry Froger ko banakubwira bati muri isezo yose nubwo twa gikombe ntago twatsindaga amakipe tuyo oya namwakinye ya convince iyo niba byumvikana wagwaha igikombe seze igikombe si cyo babashaka oya capero sina ariko njye ngurugira kwa capero nawe Leonidas uravuga ko match itari ryushye n'izindi nyisha pere yakinye ntago zari zimeze ariko igikombe kirataha kandi gitaha nta wijujuta ngo banyibye buryo ibyo iyo kipa ahubwo uwo mutoza wayo amanota tataravuna wenda birashoboka ko hari aba bakinyi be batarafata imikinire ushobora no kwivuga ko bari hasi bakaba bari hasi bakaba batari umwaka wa mbere reka turebe icyo Perez akora twemviye Chairman uko na Chairman araza kuvuga araza kuyigarukaho avuga ko umwaka wa mbere 30% ry'abakinyi bakeya n'iki n'iki yanenga umutoza mu ruhame nawe nawe urumva yakoryo kose ariko muri rusange n'umukino wari ubishye igice cya mbere yaba Perez igerageza mbahoma ntacyakora na babakara kwituruna ku mpira baka bikarangira nta gikozwe cyo Vosport na yero kubeshya besha bakiyongozi bakajya batera udushoti twamabwabwa tagira icyo bibyara Rufredire ku bararira bajuma bo nokutembera mu kibuga nkuri gutembera muri mu biryogo igice cy'ambiri kirangira nta kintu gifatika ki bayemo ariko ari shoti Jihad yakuyemo Rikazeda yego igice cy'akabiri rero mu ntangiriro zacyo nibwo Gilbert yaje ku tsinda igitego ku makosa y'aba defenseri ba Kiyovu Sport barimo ba Mackenzie kuri passe ya Mbaumo yamwanziza arashitura ahita shota arashota aha reka twumve Chairman w'ikipe ya Peri cyo yavuze nyuma y'umukino nta kindi kintu gifatika wende wabaye cyabaye nubwo Peri yaje gutsinda igitego ariko kikirarirano byabo ni nyina Peri itakiba bati baracyanga hari nka kera yashobora guhamo ati cyagiyemo yego cyangwa se ari nk'ibi byo kubiringaniza urumva ubwo rero ibyo match irangira gutyo irangira ari igitego kimwe ku busa abafana b'ikipe ya APR barishima birumvikana nubwo ubundi bo ngo hari umuteguro bumvaga ari wo uri bube bumvaga ngo bari bugishyikirizwe ku munsi w'ejo ahari wenda birashoboka ku bwinshi bwabo ariko se nanone niko bazaba batakiriye ariko kuba ngo bataragishyikirijwe ku munsi w'ejo ubundi bari barapanze ko bazatsinda iki Kigali bakagitwara hanyuma ku munsi w'uko cyo Kiyovu bikari ukukishimira no kukizihiza no kubigira gute ubundi birori byapfuye bakibanganya na Kigali ubundi byapfuye ubundi banganya na Kigali niko ubundi byari bimeze nubwo wenda banagitwaye ku wa gatandatu ariko nguko bari babitekereje nuko bari babipanga nuko bari gomba kubitegura ntabwo bari ko bimeze rwose ariko Chairman numvise avuga ko hari ibirori biteganyijwe reka twaze twumve rero Chairman wa Peri turaza tugira icyo tuvuga ku ijambo yavuze ririmo n'ibyemezo bikomeye nyine byo gutegura n'umwaka utaha cyangwa se ibyo twareba Peri yakora se zitaha reka twumve Colonel Afande Richard Karasira uyobora ikipe y'ingabo z'igihugu APR Football Club. Turabishimishije cyane ko hari igikombe cya mbere hari Chairman w'i club ikomeye kuba baratugira icyizere bakayiduha ni ibintu bishimishije cyane mbona no gushimira ubuyobozi bwacu bw'ingabo. Nkongera nkanashimira abakinnyi cyane nibo bantu bakomeye kuri twebwe n'abatoza n'abafana badushyigikira muri parcours twari turimo. Ni parcours navuga itari yoroshe kubera yuko gutangirana saison hafi 30% bya vestiresha ukayitangira n'abatoza basha na management isha mu byumweru bibiri winjira muri Coupe d'Afrique ni ibintu bitari byoroshe ariko murabona ko twagiye dufata umurongo ku buryo kugira amagingo ataratsindwa nabi ni ibintu bishimishije cyane ndese tunateganya nuko twakora ibishoboka byose twarinda turangiza saison tutaratsinzwe ni bishimishije ni parcours itari yoroshe kubera ko amakipe yose dukina nayo yose ubona ahagaze neza yatwiteguye bihagije murabona uza tukakina tukamutsinda bifisirima kimwe ariko match yamukurikiyeho bakamukubita nka bine bingahe ni ibintu reba ariko biradufasha kwa competition ndumva ari parcours nziza idufasha guhera mu kubaka ibindi by'imbere shobora kwemeza ko concentration ya APR ni twe turemeza ko biri hejuru cyane ntabwo natinya kubeshya twebwe niyo tunganije urabibona ko ari umwuka wari mubi wacu ntabwo tudigestinga gutsindwa ntabwo ni ekipe tuba dushaka gutsinda byose ndatekereza ko discipline kenshi mu ma ekipe aricyo kintu cyangombwa cyane ntabwo twavuga
ma equipe uko abaye ariko abantu bose bagenda babireba navuga ko concentration yacu yari hejuru ku buryo twumva kikiranyo twaragikoreye cyane kurusha abandi turacyubaka twinjiye muri politique shatwa tumaze imyaka 12 tutarimo twe turatekereza yuko ari process turimo tegeza yuko uko twari tumeze umwaka ushize atari ko tumeze hari byinshi twibonyemo shobora kuba twari dufitemo intege nkeya aho ne tuzagenda dushakisha uko twuzuza aho dufite intege nkeya bityo turebe ko twari representa igihugu cyacu ntabwo ari kwabonetse kubera yuko twifuzaga ko ikintu cyose kigaragara nk'igikombe twagitwara ntabwo byadushobokere kuba bitaradushobokere ntabwo navuga ko umusaruro wabaye mwiza umutoza ngira ngo mu mpera z'uyu mwaka bisa nkaho atagaragaje kwifuzwa yego n'abafana ariko n'umusaruro bakavuga bati se kugeraho hari uburyo adashimwa kwa ageze no kumera amasezerano twavuga ko mu kuba agiye kugenda mu byishimi ntabwo aragenda sinzi ko yirukanye wowe ariko turi kumwe nawe ntawe arajya afite amasezerano yakoze ubu inyuma ya shampiyona niyo tuzashyira ku meza turebe umusaruro twamushakaga nimba arawugezeho ibindi bimwe muri byo rimwe na rimwe ni amasantima yacu tugira ukareba umwanariza ninde kwanza ese niyo umupira nawumva ese umutoza rimwe na rimwe se bamuhaye abakinnyi bakaba bayafite ibyo bakinaha n'umuntu wese umaze imyaka 10 muri shampiyona akina umuto muri bo bakinnyi ba APR n'umaze imyaka 4 muri Premier Division umutoza rero araza kugufasha aragufasha ariko nawe hari ibyo ugomba gukora rimwe na rimwe ntabwo twamwigizayo kuko niwe ahuza izo tara ntabwo twamwigizayo ariko n'abakinnyi nabo bagomba kumenya uko bakora muzakina Champions League mumaze n'iminsi mutitwara neza perezida mwatangiye kurambagiza hari ibivugwa ko mwatangiye nuko mumanga muri Tanzania niba ari byo hari icyo mwabwira abakunzi ba perezida iyo yose zirangiye hari abantu basoza amasezerano murevarura mukareba umusaruro uko wagenze byaba ku bakinnyi byaba ku batoza ntabwo turajya muri ibyo byose ariko gushakisha abakinnyi ibyo tuba tubirimo tubirimo hari aho tubigeze ariko iyo kintu ntakirakorwa ariko aho uvuze ntabwo turanajya nta nubwo tuzanahajya kuri ikiganiro Isibo Sport. This is Isibo Radio. Aha rero ni chairman umuyobozi w'ikipe ya APR Football Club mu magambo ye avuga kuri uyu mukino ndetse na saison muri rusange y'ikipe cyavuze gikomeye ati ntaho umutoza ntabwo twavuga ngo agiye kugenda tuzicara umwaka urangiye twevariwe turebe niba ibyo twamutumye arabigezeho atari ko abavuga ko yirukanywe n'indi ubivuga yaho ni dasa twakwibaza ni imvugo y'umuyobozi mu bugororangingo twayikorera uyu muyobozi aravuga ko umutoza byashoboka ko yahaguma kubera puresha wenda y'abantu runaka kandi ku mutoza uzaba arangije amasezerano tuzi nanone APR ko igira gutya abatoza bayo bagatwara ibikombe ntibongerere amasezerano n'uyu nguyu nubwo wenda chairman avuga ko agifite ayo masezerano ni imvugo nyine ya politiki yo kuvuga ngo ntabwo navuga ngo umutoza tuzatandukana kandi tutararangiza sezo iyo ni imvugo imenyerewe muri ibi bihugu byacu ntabwo bakunda gutangaza ko umutoza batazakomezanya hakiri kare ariko byo mu bigaragara nta gukomezanya byagorana n'iyi pressure y'abadeni n'abandi bantu batandukanye za APR ari ujye uyivugiramo kubizi mbere gato yogeraga adira amasezerano atarwanye nawe iyo pressure hari benshi bayifite nabo mu buyobozi barayifite ntabwo ari mwebwe icya mbere cyo uyu mutoza ntabwo yabanye neza na administration wagiye wumvamo twakushaje ngaho gupanga ikipe ntabwo babyumvikanye bakarukirita abakinnyi atabashaka abakinnyi baje hanyuma rero ntekereza ko kuri diskuru y'umuyobozi nk'uko rero nidasa bivuga ntabwo aka kanya hasigaye imikino ya shampiyona
ugiye muri interview ukavuga ngo ntabwo tuzakomezanya ashobora nawe nko kubifata nkaho yirukanwa agifite amasezerano ibyo ngibyo bikaba byakugwa nabi ariko mumboni utunze amasi imbere muri vision ya APR bisa naho yutseri froje nta urimo cyakugora kuko bakubwira ko ngo igikombe baba cyo ni kibazo cy'umunyamakuru bwacyo nacyo kireta kibikujyana mu munyamakuru avuga mu mutoza ngo ntazakomeza kandi aracyahari ariko nanone rero bigakwereka ariko nanone aba bagenzi banje nabo bakabaza bakekera bakicinyerera mu cyamo badakubita chaka bate bakubita babangura ngo ikibazo gisobanuka cyakiri. Tubyibuke ko babaza afande. Oya ariko none se afande kumubaza bimubaza ni cyaha. Afande nta kibazo kumubaza. Oya icyumubaza aragusubiza. We hari icyo batamubajije. Oya kumubaza basi nago bavuga direct. Kubazanya ubwoba nti bari kubaza ni bari. Umutoza muzagumana cyane muzagumana nta kindi. Nese ntibiba bihaje. Niba byagije. Urumva abakinyi muzagura mwatangiye kubarambagiza ko bivuga ko mwagiye Tanzania. Hari ibyo hari ibindi nagiye nkuramo byo ikibazo cyamaraga nk'umunota umwe. Cyangwa iminota ibiri cy'ikibaza ukinyura Nyanza ukagaruka mu Bugesera ukongera ugakata wabajije ikibazo ibyo twabavuze hano mu cyumweru gishize twavuze transfer z'abantu bagiye kurambagiza yabyemeye ko batangiye kurambagiza ibyo bya Tanzania ahita bavuga ati rwose nandi ngo tuzajyayo nta muri hari aho twese tuvuga Tanzania hano oya hari giye twishyira mu bwoba n'ese reka ngwire afande aba yaje ku kibuga aba yemeye mikoro zawe aba yemeye kubaza ikintu cyose wende kubaza iby'urugamba ushaka kumubaza ati ni wenda no kubaza iby'urugamba ni wowe wende wavuga yageze nawe ushaka kumubaza ati ko mutambaza ko tarahembwa kumwa bivuze ko tarahembwa ko mutabimbaza yageze arakibaza oya ibyo rwose nacyo ni bo abanyamakuru nanone bose si kimwe arabutinya cyangwa se bakaba banakunda APR wenda bamwe mu abo muri bo bavuga bati kibe yacu tutayisezereza tutayijomba ijambo abure hari factory nyinshi hanyuma rero ubwo bavuga kuri ibyo ariko wenda icyo mutangaza ajya sorejeho nacyo yakivuza aravuga ati abakinyi bacu bari motive nta kibazo nta turabahembana ariko nabyo Dennis nabyo bihuze cyagiye wavugaga ngo umuyobozi nyine ntiyavuga nabwo n'ese ubundi wabudahemba ukavuga ngo yee ngo ntago mpemba oya ariko nyine ngo yashaka uburyo gusubiza cyangwa wabutinda yashaka ko usubiza ko yahise ashaka kubigaruka hose nibyo nkubwira nyine nuko yarabizi ko ahemba nibyo nkubwira wa nabadahemba bavuga ko bahemba bose barabeshya ibyo byo oya yewe arameza abiri muri APR ko kariyo ndabije si mbihamye ariko nibivugo turakira ibyo yavuze ko nta biriho ariko nanone kubera ko tumenyereye ko abayobozi b'amakipe yacu nabwo rimwe na rimwe ukuri kwabo hari igihe kutaba ari kuzuye dera nta wamenya none ibyo mwari ku byapere cyane cyaman twegwe ibyapere byo nda amakuru dufite muri APR uretse ko nanone ngiye nkunda kuvuga ko nuko wenda APR yo bidakunda kugarukaho n'ubu nige no mu yandi makipe inkuru zo kudahemba nari narazirukanye ntuzemere nari narazirukanye gusa muri APR cyaman bivuga kubera iki wazirukanye iki ngewe impamvu nari narazirukanye nuko abantu bazifashishaga abakinyi n'abanyamakuru barazifashishaga mu rwego rwo kugira ngo icyambere badestabilize ikipe zikina icya kabiri ariko hari ndacyakomeza abandi bakazifashisha mu kinyi nibahembwa miliyoni umunyamakuru akayifashisha kinyi yamara guhembwa akamunoba agasenkani ibyo rero byatumye nzamagana bose barakora fundraising yo kuvuga ngo umunyamakuru yadukoreye ubuvugizi umutange 5-5 ikindi cyo ibyo nibyo bibigameze nka rusko ikindi cyo murakirwa tuka ikipe abizi ko nta mikoro ifite noneho umwuga ugasigara ari ugushaka ngo ikipe itahembye ikaba yo muri ikipe zitahembye umubwire mbavugire ubwo rero ariko iyo ni byatumye ikipe nzamagana ikipe itahembye ariko abantu bari barabigize itufu yo kujya amafaranga babigize inkuru yo kugira ngo ushyire abayobozi igitutu bashaka ayo mafaranga nibamara kuyabona nawe ubona iminyungu yabo ariko ntabwo twashima abayobozi ko badahemba nanone ikindi abayobozi b'amakipe bagomba guhemba simple as oya wibwira abayobozi b'amakipe abayobozi b'inzego zose se kuki mwihatiriza amakipe oya turi kuvuga amakipe nawe uzatange n'umunsi utazahembwa uzatange kuri radio bavuga ko radio yawe idahemba kubera ko nzi ko mu nzego zose ntabwo none se nashima umuyobozi wa radio udahemba kubera ko mu nzego zitandukanye nzi ko icyo kintu gishobora kubaho cyo gukererwa guhemba kandi kitazanakira abantu bakakigira turufu niyo mpamvu ngewe ibyo nkuru zo kudahemba ntabwo tuzashyigikira amakipe ko aba hadahemba ariko ntabwo ari wowe ariko wowe ntabwo ari wowe umunyamakuru ni iki ni voice of voiceless nibo umukinyi atakwicara kuri mikorongo yivugire yewe abakinyi buretse kuri mikoro ntabwo ari wowe bahembeshereza umuyobozi kuri mikoro ntabwo ari wowe bahembeshereza akirarangira akama
kumanuka mu kibuga yareza makoti nikiyemera n'itsinze mu kibuga abakinyinzarira bishye kuri kuvuga ku munyago kuri kuvuga ku mukinyi azaza kuvuga ngo ntahemba ngo gohembeshereza kuri mikoro wowe n'udahemba uzajya kuhembeshereza nange ushobora kubona bivuga cyangwa arinze guhehe umvinze kuzo guhembeshereza ari procedure nange haruwanze uza abantu nakwemera kuvugira ni bavanya kabyize abo nabyemera ariko umuntu ufite amasezerano iyo umukoresha wawe yisha amasezerano njya mwitangazamakuru cyangwa ujya kumureka ujya kumureka uva mu bwizukuri ntabwo sinzashyigikira umuyobozi w'ikipe cyangwa ikipe idahemba umuntu hanyuma uzajya n'igitangazamakuru n'ikidahemba ubwo nange nshobora kuzashaka abamvugira uzi bahize nzashaka abanyamategeko none se wavugisha itegeko wakabwiye uwo mukinnyi we yagiye mu banyamategeko Oya. Abajya mu vifani batsinda uwo ni umuco mubi. Abajya mu vifani batsinda bafoste z'umunyamakuru. Uwo ni umuco mubi. Niyo mpamvu uyu munsi twicira tugashima Rayon Sports ngo irahemba. Umva. Kuki sibyo ubishima ngo irahemba? Umva. Uwo ni umuco mubi. Yadeba muyireke. Uwo ni umuco mubi. Bari abakinnyi batanga ibyishimo. Uwo ni umuco mubi. Abafana bajya ku kibuga bagiye kureba abakinnyi. Oya, abandi badatanga ibyishimo se nibandi bakazika. Nindi udatanga ibyishimo. Uwo muntu washimishije abantu hore umuyobozi w'ikipe uri kwikomanga ngo nubatse ikipe ikomeye abantu inzarira bishye. Nakubajije. Nakubajije. Wowe uramutse ushimishije abantu bakumva amakuru yawe aratuje utahembwe wajya kuvugira yeye. Ibyo gende nibinde bibyo. Ni mu manyamategeko kangurira abakinnyi. Kangurira abakinnyi bajya kurega muri ferwa. Kurega muri ferwafa no mu mategeko biza kurega mu isibo radio biza kurega mu isibo radio ahubwo naho abanyamategeko isibo radio nanje nimenya ngo iyi kipe ntabwo iri guhemba abakinnyi icyo nzakigarukaho nzakivuga cyane mu ijwi rikomeye ntacyo kimaze uwo mukinnyi icyo kintu cyawe ntacyo kimaze niba hari ni kipe ahubwo jya ba munampamagare mumbwire muti niturahembwa urabura kujya kureba abantu niko kazi kanje urabura kureba abantu bo muri VUP bikeneye urajya kureba umuntu w'amasezerano uhembwa miliyoni buri kwezi urajya kumukorera bya VUP ngo nanone bandahiro Valence Papi bazabikora bande bashinzwe byo bari cyo amafaranga mu birekepo amafaranga abantu batahembwe mu bihurire na murapero sha usanga ari babishwe n'izara nabyo nyine byose babishwe wewe wayizanye ya pere ibyo bintu ya pere se wayizanye reka tujye mu bizi reka twigende ibyo bintu byo kudahemba na wazanye yo nkuru none ngi ariko byo wayizwe kwa kwaje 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 ahubwo namwe cyamana babagarutse ape na itahemye ni inkuru kona oya twebwe byo twavugaga na amaprime ni amaprime twavuze n'abakozi bamwe batafite imishahara ni bwo bawe bagarutse none sabo ko wabavuze nyine abakozi nyine narije nabo babirengagiza ahubwo nawe bagukurikira ni wa muntu uri telefone reka twihute cyane ariko rero ni dasi felicitasiyo kwa mbere ayiteri ibuye niba musubize bakajya gusubiza abana Yes if oh nawe urabigarura nibyo uvuze ngo tubiveho felicitasiyo kuri Apple kabisa bitwaye neza ubwo ewane ibwo igisigaye ni imikino itatu nyine kureba niba nayitayitsindwamo kuri Rwanda muzamahanga Apple ngiri te gushyira twigire bugesera aho twari twigiriye tujye bugesera muri leyo ariko ubwo nyine Apple nibyo nyine sigaje ariko ikipe yatwaye igikombe rwose mukomere ikiyitegereje mu kubari abanyamakuru bazabikomoje avuga ati Champions League murayijyamo mujyanye miki nicyo tuzibaza kuko iyi aperi kubera ko nyine itegetse u Rwanda mu mupira w'amaguru yitwaye igikombe cya championat abantu rwose barumirwa nyine kubera ko byamenyerewe ariko bakagira ahantu ngo bayitegere bati yego ko kurishimye batari kubwo nabafana bati tuzakwishima hejuru umunsi umwe ubwo baba bayitega iki baba bayitega kuzava kuzasezererwa muri Champions League hakiri kare ni murambagize rero neza mushakisha abakinnyi babinyakaka nkuko duhora tubibakangurira mwirinde ibisambo biza kuba jujuramo ngo bibafitiye abakinnyi mushaka abantu babizobereyemo bahaza ko kazi bamenyerewe bafite CV hanyuma babazanira abakinnyi bakomeye umutoza ni ukubatsindira mu mwanje tuzamugara ko ku gatatu hari umutoza bari guha pen yaciye mu Rwanda mirutse kumaza rero nidasa abasi umwa uyu mutoza yaciye mu Rwanda ryari azasambwa ati kwaciye mu Rwanda muza 2020 oya atoza utabwira cyangwa utaza bigaruka rekareka tumuvuga none nande utaza hafa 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 haf